Nsome ibitekerezo by'ubundi nsoreze ku kantu kamwe kandi. Yavuze ati: "Bonjour, buriya muri saison biriya byabaye kuri Kiyovu Sport ku gikombe ni nk'urupfu. Twirinde kuyininura tuyishinyagurira, kuko gushinyagurira umurambo ni icyaha." Ubu icyo Kiyovu ikeneye Ahubwo niwe ubikoze. Niwe ushinyagurira. Umurambo. Ubu icyo Kiyovu ikeneye ni Reka azane. uguhumurizwa. Nagira ngo hatagira abayishinyagurira, nubwo nanjye ndimo kumva ngo kuri YouTube interviews za Mvukiye na Emedi. Ati: "Nakuyemo isomo ryo kwirinda kiovisme." Kiovisme rero ngo ni ubuhanga bwo kwishimira igikombe Mbere ki? utatwaye kugeza aho ubyandika ku modoka. Amana yanjye, Abanyarwanda muri abagome koko. Ubu icyo Kiyovu ikeneye Uyu mugabo ni Nk'indwara. Ati: "Icyo Kiyovu ikeneye ni uguhumurizwa." Ubwo arimo arayihumuriza mbere. Ariko uretse ko na Rayon Sport ikeneye iyo counseling imbere ya finali y'igikombe cy'Amahoro. Akantu ka kabiri sorezaho rero. Aravuga ngo kiovisme ni ukwishimira igikombe mbere. Ukanabyandika no ku modoka. Mbere ni ukwishimira igikombe mbere yuko Ukanabyandika no ku modoka. Ukanabyandika ku modoka. Kandi arimo arayihumuriza. Urumva rero yayiziritse. Noneho, Yakoze gafu. Information ku bantu badukurikiye, nibyo, ikipe ya APR Football Club yatwaraga igikombe cya shampiyona ku nshuro ya kane yikurikiranya, igikombe cya 21, ariko ntabwo ari inshuro ya mbere ibikoze. Ubu ngubu ibikoze ku nshuro ya kane kuva 2020, cya bya bihe bigoye bya COVID-19. Igihe kindi yaherukaga kubikora byari 2009, 2010, 2011, 2012. Ni ukuvuga ngo APR isubiyemo amateka. Indi kipe imwe rukumbi yabikoze muri shampiyona yacu, Panthère Noire, yagitwaye muri 84, 85, 86, 87. APR rero guserebura imyaka 30 ikaba ishyizeho agahiga abandi bagomba kuzakurikira. Mu by'ukuri igihe mbona ari naryo tandukaniro, akantu gato bari kunanirwa gufikisa kugira ngo birukankane nawe kugera ku munsi wa nyuma. Iyi ngingo ntabwo tuyirangije, tuyimuriye ku munsi w'ejo. Hazaba harimo ibindi tugomba kuganiraho, uruhare rw'abanyamahanga batanu mu buryohe bwa shampiyona twabonye uyu mwaka. Aha tuzareba ku makipe yamanutse, impamvu yamanutse nayo Abazamutse tuzayaganiraho icyo cyane. batuzaniye nacyo Abazamutse kigomba. batuzaniye iki? Ese ubundi aba bazasohoka ni Ayaya. Abasohotse basohokanye. Icyo nacyo gikomeye. Indege izazima. Sha. Nibagenda bameze atari batya. kuretusha gusa. Ntabwo ari betusha, reka mbona ni ibintu bikomeye cyane. Reka mbanze nakire umugabo w'imfura cyane witwa Rwema Tony, akaba ari umwe mu bantu bashinzwe producing. Kora subscribe kugira tujye duhora tubana kuri ibi biganiro. Wibuke kuhava ukoze subscribe na like kugira tujye tubana.